kwivuga ry'itegeko nshinga komisiyo politike n'imiyoborere myiza yifashishije abasenateri twese hakorwa ibiganiro byaguye n'abanyarwanda mu byiciro bitandukanye hagamije gucukumbura ibitekerezo ku ivugururwa ry'ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nk'uko ryavuguwe kugeza ubu hanarebwa niba hari n'izindi ngingo zaba zikeneye kuvugururwa byemejwe n'abasenateri 24 ntababyanze nta wifashe nta n'imfabusa banyakubaha shingiye rero ku ngingo ya 40 y'itegeko ngenga rigena imikorere ya sena ivuga inshingano za komisiyo zihoraho za sena ubu raporo twamaze kwemeza ku busabe bw'abanyarwanda ku ivugururwa ry'ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda irashyikirizwa komisiyo ya sena ya politike n'imiyoborere myiza kugira ngo isuzume ibi bitekerezo n'ibyifuzo bikubiye muri raporo kandi iyo komisiyo izareba niba hari n'izindi ngingo nk'uko byifujwe hano zaba zikeneye kuvugururwa banyakubaho rero basenateri ubwo ibyemezo bifashwe raporo twayakiriye twemeje ishingiro ry'ibyifuzo n'ibitekerezo by'abaturage bigaragaza ubusabe bwabo mu kuvugurura ingingo y'ijana na rimwe twemeje ko hari n'izindi ngingo zarebwa niba zikeneye kuvugururwa kandi tunemeje yuko abasenateri bose bazajya mu biganiro byaguye n'abanyarwanda mu byiciro bitandukanye mu rwego rwo gucukumbura ibitekerezo mu buryo bwaguye kandi bwuzuza ibyatanzwe mu nyandiko twagerejweho raporo komisiyo ya politike ubwo niyo bizabikurikirana ku nshingano ihabwa n'ingingo ya 40 y'itegeko ngenga rigenga imikorere ya sena nyakubahwa vice president banyakubahwa basenateri nyuma rero yo kwemeza iyi myanzuro ubwo twagira ngo dusabe inteko rusange yemerere biro ndetse na komisiyo ya politike n'imiyoborere myiza kuba yategura inyandiko isobanura neza uko ibindi bigiye gukurikiraho kugeza igihe komisiyo politike izagarukira hano kuduha raporo y'ibyavuye nanone mu baturage ngira ngo ibyo ngibyo ari honorable Bizimana wenda ubona bikomojeho avuga yuko ibindi byiciro bikurikiraho byakorwa ndetse no mu buryo bwa vuba ibi ngibi byo ni imikorere isanzwe dufite yuko komisiyo ya politiki ubwo ariyo ishinzwe ihawe iyi raporo ariko yafatanya na biro tugakora karandiriye yuko ibindi bikurikiraho byagenda ni ukuvuga cyane cyane ibyo kujya kureba abaturage hari ibintu byinshi bizasaba harimo no kwiremamo kwishyiramo mu matsinda ndetse tukagenda n'uturere tuzajyamo n'imirenge tuzajyamo ibyo byose byo ni ibintu mu rwego rw'ubutegetsi bwa administration ariko twumva biro yafatanya na komisiyo ya politike yashyikirijwe iyi raporo banyakubahwa basenateri twabyemera ku bwumvikane busesuye murakoze banyakubahwa turabikora dufatanyije